Nakomeje gusoma ayo mateka y'umuryango wanjye na Dr. Inshuti. Amatsiko yanjyanye kure, sinari nkiri kwibuka ko ndi mu ijoro, amaso nigeze aremererwa n'ibitotsi, nari ngeze mu gice kivuga iby'urukundo rw'ababyeyi banjye bombi. Nirinze kugira byinshi ntekereza, nkomeza nsomera ku rupapuro aho Dr. Inshuti yamariye agahinda muri wino, agasiga impapuro akomeza kwandika agira ati: kuba uwo ukunda gukunda ntabyo ntibihagije ngo biguhe gutuza mu mutima. Ibitekerezo n'ibyankundiraga ngo mbeho amahoro nizere iby'urukundo rwanjye n'isheje, ahubwo byaranotezaga bimbaza uwo ndi we kugira ngo nizere ko mu mutima w'undi muntu harimo urukundo rwanjye. Nanjye nkatangira ngushidikanya nibaza icyo mba nishinjikirije kugira nizere ko mu mutima w'isheja harimo urukundo rwanjye. Biba bisa nk'ibitangaje kwizera ikintu utabasha kubona cyangwa ngo usobanure. Ibikorwa bikorwa n'abaryarya imitima yacu ntaho biba bitaniye n'ibyo abadukunda badukorera. Ayo mazina meza y'indyarya zirayagira, urwo rukundo tuba turota guhabwa indyarya zirarugira. Ibikorwa bitandukanye umukunzi n'undi indyarya zirabigira, bikagora cyane amarangamutima yacu gutandukanya ibyo abaturyarya badukorera n'ibyo abadukunda badukorera. Nubwo byari bimeze bityo, icyizere cy'uko isheja nkunda cyari cyose, kandi sinibeshyaga, yarankundaga koko. Ibyo ntazi nuko n'ubu yaba kinkunda, gusa ibyo byose ntacyo mbikeneyeho. Icyo nzi neza nuko njye nyimukunda, ndi kure ye ndamukunda, ningera no hafi ye nzakomeza kumukunda. Ninsanga atankunda narindi ijambo nzamubwira uretse kongera kumwibutsa ko mukunda. Se Wirakize yaba akiriyo yari kuba umuhamya w'urwo rukundo nakunze isheja, iyaba kaje guhakana aho akiriho yari kuba umuhamya warwo, kuko amaso yabo ntareba ahubwo arazinduka. Umuriro wari washize, bibibya y'amazi ashyuha, ariko ntiyibagirwa iwabo wa mbeho. Irakiza yadusize aho njye n'isheja, twembi twari dufite agahinda kubera Irakiza, nuko mureba mu maso ndamushimira. Ntiyari azi igitumye mushimira, nuko ambaza impamvu ndamubwira nti: ngushimiye ko ukiri muzima. Nawe aramwenyura arambwira ati: ni ukubera wowe. Nari mfite byinshi byo kumubwira, gusa nkajya mbura aho mbihera. Ubushuti bwe n'Irakiza bwari butangiye kumbera inzitizi ku magambo ugomba kuvuga. Si njye wari ubishaka, ariko ni ko umutima wari uri kubigena. Nakoze mu ikoti ngiye kumuha urwandiko yandikiwe na nyina, mbona Irakiza araje. Yaje yafashe agacuma keza cyane ariko karimo ubusa, nuko atugeze iruhande atubwira ko agiye gufata kuri iryo vu akarishyira mu gacuma akariterika ahantu aho azajya ahora aririba ari kwibuka se. Nuko yabigenje ntitwari kubyanga, ahubwo twari turabo kumushyigikira. Ijoro ryari ritangiye guhumura, amatwi yanjye arimo kumva indirimbo ya nyuma y'inyoni ziri guhamagara injiriri ngo zizi nazo zihanika zirare zicurangiye abatuye isi. Irakiza yari ahagaze areba ivu rya se nk'uko isheja yari yabimusezeranyije ko atari wenyine. Natwe twaramwegereye tumugeze iruhande ariruhutsa, nuko ahanga amaso ivu, nuko abwira se ati: data, ntuzigera wibagirana kuko njye ndacyariho. Nubwo twamaranye agace gato mu gihe cyo kubaho kwanjye, ni wowe nkesha ubuzima. Sinari kukubabarira kuko ntakosa ufite, gusa ikinshenguye umutima nuko ugiye nakweretse umukobwa, umukazana wawe. Natangiye kwambaza ibisekuru, nanjye ngo Irakiza sigeho atavugiraho iby'urukundo isheja akamenya ko amukunda, kuko sinari nzi icyo biri bucure. Irakiza yarakomeje ati: data, warakoze kuba data. Nuko ararekera, nanjye ndiruhutsa kuko ubwoba bwari bwinshi, nzi ko agiye kuvuga iby'urwo rukundo rwe. Ijoro ryari ryaje, isheja yari akeneye gusubira ku bitaro hakiri kare. Aciye bugufi mu ijwi rituje yabwira Irakiza ko amasaha yagiye agiye gusubira ku bitaro.
dore ko no munsi wari wihiritse atabashije gukora ibyanditse mu mwitozo wa Dr. Kaje guhakwa yaratangiye kugira ubwoba kahari ubwo yasubira inyuma karwara isheja yarashaka kugenda intambwe imwe ku yindi kugeza ageze ku ijambo rya nyuma rya Dr. Nshuti ashaka gufindura irakiza yabaye nk'utunguwe kumva isheja amubwira ko atashye ntiyarabishaka kuko amarangamutima ye yari yishimye isheja ntiyarashaka kumuva iruhande habe na gato Irakiza yamwibukije isezerano yamusezeraniye kare ko atari wenyine nuko mu kumwenyura kwinshi ndetse atuje amubaza impamvu ashaka kumusiga ari wenyine isheja yaramwenyuye amubwira ko atamusize wenyine ahubwo njye ndasigara Irakiza yaboneyeho agabanya ku marangamutima yari ari muri we mu magambo meza ye aramubwira ati ndi kumva ntangiye kugukumbura niba udahari nta wundi muntu urabuhari isheja yabanje gukaraga imboni z'amaso yarandiba agira amasoni ya gikobwa nibwo bwa mbere nari mbonye isheja abwiwe amagambo agatera mu maso ye guhondobera yarijijishije amubuza kujya akinisha amagambo meza nk'ayo ngayo kuko kuyakinisha bari ugukinisha amarangamutima y'umuntu Irakiza yikije imitima nuko mu kubyikuraho ariko avuga ukuri aramusubiza ati sinkinisha amagambo ibyo mvuga mba mbisobanura nikije imitima nuko isheja arambura ikiganza cye aramubwira ati urabeho Irakiza yarandebye ansaba ko namuherekeza nkamugeza ku bitaro yambwiye ko ndamutwara mu modoka ansaba kuba ngiye kuyitunganya nkakuramo bimwe mu bintu byari birimo byari biri kwifashishwa mu kiriyo sinari nshaka kugenda ngo mpira akize umwanya na muto kugira icyo avuga ntari kucyumva nari nkeneye kuba ndi hafi yabo ariko ntibyankundiye nagiye nihuta ngana muri parikingi y'imodoka zirakiza ntiyari afite imwe yari afite eshatu nubwo harimo imwe yakundaga cyane ibyo narindi gukora byose narindi kubikora bwangu kugira irakiza n'isheja batamarana umwanya munini umurabyo uratinda natangiye kuvuza amahoni y'imodoka ndi guhamagara isheja amaso yari ahanze aho bombi bari nuko irakiza afata isheja mu kiganza bansanga baganira ntazi ibyo bari kuvuga mfite amatsiko menshi yo kubumviriza ariko ntibyankundiye irakiza narindi ijambo ari kuvuga uretse gushimira isheja yamushimiraga nk'aho ari we wenyine waje kumufata mu mugongo kuko byari ukuri igihe isheja atari kuba hari nta wundi muntu irakiza yabashaga kubona basezeranyeho njijisha amaso yanjye nirebera imbere kuko akana ko mujisha irakiza yarebaga isheja kari gatangiye kunkora ku mutima irakiza yasezeye isheja amufashe mu kiganza bahagaze iruhande mu mwanya wa shoferi nari nicayemo akamusezera ari gusubira atari kumurekura ngo agende sinzi aho yakuye imbaraga nuko aramurekura isheja aza kwicara hamwe nanjye irakiza yacugiye mu kirahuri arambwira ati wakoze kandi ndakwinginze ukomeze kuguma uri muzima nuko ansaba kumutwara neza nkamugeza y'amahoro nanjye mbyemera mwenyura ariko numvaga byatinze ngo mvaho ngawo nakije imodoka dutangira urugendo ubwo twari turi gusohoka mu gipangu kirakiza irakiza we yari ari kwerekeza kuvu ryase nari mfite byinshi byo kubwira isheja ariko numvaga umutima usa nk'uwamurakariye nakwibaza ikosa yakoze nkaribura ibyo nakamubwiye nkabiganira mu bitekerezo byanjye mu mwanya wari ubaye munini njye n'isheja tutari kuvugana nuko isheja abumbura umunwa we ambaza uko mama we ameze nabaye nk'uvuye kuri nkubwira ko ameze neza ndetse mwisiguraho kuko yari yarampaye urwandiko nkabura uko ndumuhereza ariko isheja ntiyabikomeje yambwiye ko ibyo narindimo ari byo bifite agaciro twakomeje kugenda ngenda ngabanya umuvuduko w'imodoka
ku buryo wari uri kugenda n'amaguru yari kudusiga. Isheja yambajije impamvu ntari kwihuta kandi amasaha yagiye. Ndahindukira ndamwitegereza ndamubwira nti nari ngukumbuye. Isheja yaramwenyuye nuko ndakomeza ni ndumva nkeneye kumarana nawe umwanya. Isheja yikije imitima ambwira ko nawe ankumbuye ndetse yibaza impamvu nari maze umunsi wose nari naza kumureba, ariko ko icyo cyaha yari yakimbabariye kubera ko yamenye aho nari ndi. Mu gutebya yarambwiye ati nari nagize ngo wanyanze. Naratunguwe, imodoka nyiparika ku ruhande yibaza ikibaye, nuko mureba mu maso ndamubaza nti uri kubona iki? Ntabwo yansubije, ahubwo yandebanye amatsiko ashaka kumenya ibyo nshaka kumubwira. Namufashe ikiganza nshyira ku gituza cyanjye aho umutima uterera. Yumvise ukuri gutera arambaza ati ubaye iki? Umutima wari uri gutera cyane, nari ndi kwagizwa n'urukundo, ubwoba bwo kumubura nabwo butanyoroheye. Isheja yandebye mu maso abona koko nahindutse, akomeza kumbaza icyo nabaye. Nari ndi kumva namusobanurira ko irakiza mukunda ariko nkabura aho mera. Indoro nari ndi kumureba ntiyari ikiri kumusobanurira ngo bayumve. Amarangamutima ngira niyo yazanyiyicira. Iyo ndi mu rukundo simba ndi muri iyi si imwe mubona, mba ndi kure cyane yayo. Gusa iryo joro ubwonko bwaganjije umutima mpitamo kwicecekera, ahubwo mbiha igihe ngo abe ari cyo kizabisobanura. Ikiganza cy'isheja cyari kigifashe ku mutima wanjye, nuko nzamura ikiganza cyanjye nkikoza ku cye. Nawe aratuza abona ko mfite icyo nshaka kumubwira. Urukundo namukundaga rwari rwinshi kandi ubu rwariyongereye, kuko nabuze uwo kuruha ahubwo rukorera muri njye. Yari ateze amatwi sinzi ibyo yari ari gutekereza, gusa muri uwo mwanya namubwije ukuri kandi kutazigera guhinduka. Naramubwiye nti wenda amaraso azahinduka umweru, wenda isi izahinduka ijuru, sinzi wenda ubwo buki buzashirira. Ibyo byose nibihinduka njye sinzahinduka, wenda ijoro n'amanywa bizavaho, izuba risimbura ukwezi n'ukwezi gusimbura izuba, wenda n'urupfu ruzavaho ubuzima buhinduke. Ibyo byose nibihinduka njye sinzahinduka, wenda abagore bose bazaba ingumba, isi ibura abantu, wenda umwami w'ishyamba azaba urushishiri. Ibyo byose nibihinduka njye sinzahinduka, wenda uzanyanga utwarwe n'undi ujye kuraho amaso yanjye atazongera kubona ubwiza bwawe, ndetse aho n'amatwi yanjye atazongera kumva ijwi ryawe. Mu bihe nk'ibyo isheja urukundo rwanjye uzamenye ko njye ntigeze mpinduka. Yari indahiro narahiranye urukundo rwose nari mfite, ndetse yari ikiri ku mutima w'amarangamutima yanjye. Iyo mbimenya ko n'igihe kizagera urwo rukundo namukunze rukangeza aha muri gereza, nari kongeraho nti n'igihe nzaba ndi umunyabyaha umucamanza mukuru ari urukundo nsabwa kukwanga sinzahinduka. Amagambo yanjye yakoze isheja ku mutima, umutima unyeganyezwa n'ijwi ryanjye azenga amarira mu maso, nuko mu ijwi rye rituje arambaza ati ese unkundira iki? N'ubu sindabona igisubizo cy'icyo kibazo, kandi hashize imyaka igera muri 7 ambajije icyo kibazo. Icyo mukundira n'uko mukunda, ibyo kuri njye birahagije. Isheja yabuze icyo ankorera, urukundo rwose nari mfite mu mutima wanjye rwari ku maso yanjye, akari ku mutima akari kasesekaye ku munwa. Isheja afite udutonyanga tw'amarira ku ngohe ze yarambuye umuhogo we arambwira ati ndagukunda. Nafunguye imikandara y'imodoka ndamwigira ndamuhobera ndamukomeza cyane. Nawe abigenza uko, nuko amarangamutima yacu aba ari yaganira. Amaboko yanjye ntiyari ashaka kumurekura nk'uko nayo atari ashaka kundekura. Nari mfite ibyishimo byinshi nawe abifite, nuko isheja ndiba mu maso arongera ati
nukuri ndagukunda narikirije nti nange ndagukunda natwaye imodoka nyitwara nuzuye umunezero yewe n'urushishiri rwari mu muhanda narugendeye neza nirinda kurukomeretsa iyaba n'umuyaga ari ikiremwa gihumeka nawo sinari kubabaza nari mfite akanyamuneza mu nguni zose z'ubuzima bwanjye gusa igihe niyo wagitinza gute cyo ntigitinda ahubwo ni wowe uri gutinda imodoka narayitwaye buhoro kurusha uko nshoboye ariko yaranze igera ku bitaro nabibwishije araseka ansaba ko naza akanshumbikira niba nashaka kumusiga namubwiye ko bidashoboka ngomba gusanganira inshuti yanjye irakiza nkayiba hafi nabanje gusohoka nuko njya gukingurira isheja naramuherekeje mugeza ku muryango w'inzu ye yambajije niba ntafite amatsiko yo kumenya aho ageze ku mukoro yasigiwe na dogiteri kaje guhakwa mubwira ko amatsiko ari menshi ariko ibyiza ari uko nategereza akarangiza namusabye ko yasoza kugira amatsiko atanyica yongeye kunyibutsa ko bigoye ariko bishoboka musaba gukomeza kugana imbere akarinda ibitekerezo bye ntiyemerera uburwayi kongera kumuganza yarabyemeye nanjye ndamushimira sinari nshaka kumusonga ariko ibihe ntibyari biri kunyemerera kutamusiga yahagaze mu muryango nanjye mpagarara ikirenge kimwe kireba inyuma ikindi kimureba guhindukira ngo musige byari byananiye nuko nivana imbaraga mu mutima ndamusezera nawe ansezeraho nateye intambwe ngize ngo ndagiye sinamenye igihe isheja yangereyeho amubira nturutse inyuma naratunguwe mfata ibiganza byanjye mbikoza ku bye mubaza ibyo arimo yanga kugira ijambo avuga narahindukiye nuko ansoma ku munwa abikora gatatu arangije aramwenyura ati urakoze sinarinzi impamvu nshimiye yahise andekura atega akaboko asa nkaho hari icyo ari kunsaba yabonye ndi mu rujijo arambwira ati mpereza ibaruwa yanjye nibutse ko mfite ubutumwa nuko mbukura mu koti muhereza urwo rwandiko rwe amaze kurufata amfata akaboko arankurura ankurura anyerekeza mu nzu nagiye mubaza iyo anjyanye nuko ambwira ko ndakimenya tugeze mu nzu isheja yabanje gukora isuku aroga nuko yambara imyambaro yo kujyana mu buriri ibyo kuba ari mwiza byo sinari nkiri kubivuga isheja yarampagurukije anjyana mu cyumba nuko araryama ariyorosa asiga umutwe nari ndi kwibaza ibyo arimo nkamusezera akabyanga nuko arambwira ati mfite akantu nshaka kugusaba mbere y'uko ugenda namubwiye ko niba bitararenze iminota 75 ndabikora yansabye kumusomera ibaruwa yanditswe na nyina ngiye kubyanga yambwiye ko akeneye kumva ijwi ryanjye kuko yarankumbuye naho nari guhera nanga nyuma y'iryo jambo ryiza nk'iryo narambuye urupapuro mbona koko nyina w'isheja afite umukono mwiza cyane nabanje kubaza isheja niba yiteguye aremera nuko nagira gusoma ubwo butumwa bw'umubyeyi we aho yanditse agira ati kuri bucura bwanjye isheja uraho nejejwe no kumva yuko ukiri muzima ndetse no kumva kuri koroherwa buri munsi ndagukumbura ariko njya ngira ubwoba bwo kukubona uri umusazi bituma nicira urubanza nkibaza impamvu ari njye byago byashikiye nkabyara umwana akaba umusazi intambwe watangiye ndakwinginze ntizasubira inyuma ufate imiti neza kandi uyifatire ku gihe ndakwinginze uzongere kunyandikira urundi rwandiko utari kumbwira ko uri umusazi ahubwo uri kumbwira izina ryawe mukuru wawe aragutashya cyane ndetse aya makuru meza y'ukuri koroherwa ndayamugezaho ntucike intege mwana wanjye ubwo uri gutsinda urugamba intambara nayo uri hafi kuyitsinda amavi yanjye ahora ku karago n'ingingo ibisekuru ndetse n'imana ngo bizagarure bucura bwanjye ari muzima nkwifurije gukira yari nyoko
Namaze gusoma nyibutse nsanga isheje arasinziriye ariko amarira ari kuva mu maso ye. Nubwo yari asinziriye kubera umunaniro, nibwiye ko amarangamutima ye yari ari kunyumva. Sinigeze mukangura, nashyize urwo rwandiko aho ngaho, nuko musoma ku itama mubwira ko mukunda. Mbizi ko atari bunsubize, gusa nibyo nashatse gukora. Nazimije amatara yose nuko mfunga inzu. Imfunguzo nzinyuza munsi y'urugi ngenda ngana ku modoka. Nasubiye kwa Irakiza, nta kindi ndi kwibuka uretse ijwi ry'isheja igihe yari ari kumbwira ko ankunda. Kumbwira iryo jambo biryohera umutima iyo bivuzwe n'umutima ukunda. Nari ndi gutwarira mu muvuduko uruta uwa kare. Mu kanya nk'ako guhumbya, nari ngeze kwa Irakiza. Nasanze yateye intambwe ebyiri hafi y'iwe, yicaye ku ntebe imwe, ndetse ku yindi ntebe hariho agacuma. Nta kindi nahise menya ko ari akanjye. Namaze kwicara, Irakiza ambaza niba namugejeje y'amahoro, mubwira ko nta kibazo. Nuko aramwenyura arambwira ati, ujye umufata neza kuko niwe uzanderera abana. Yabivuze amwenyura, nyamara cyari igikwasi ari gushinga ku ndiba y'umutima wanjye. Gusa bwari n'ubuhanuzi yari ari gukorera ku buzima bwe, kuko byabaye impamo koko. Irakiza yaranshimiye kuko nari namubaye hafi uwo munsi wose, ndetse ambwira ko se yamusabye kunsuhuza. Mubajije igihe bahuriye, ambwira ko byari byanditse mu rwandiko yamwandikiye. Twembi twari turi gusoma urwarwa, gusa kumva umutima uri kunyita ikigwari ndetse umubeshyi. Irakiza yambwiye ko yishimiye kubona isheja ari kuba muzima, ndetse ko ari gutegura kumubwira ko amukunda kandi ko azamubera umugore. Ibyo byose yabimbwiraga ari kungisha inama, nkabura aho mera muca intege. Yabivugaga akomeje cyane, akabimbwira n'amarangamutima yuzuye urukundo. Twamaze kunywa nuko twembi turasinda. Yarahiriye kuva urya se, amusezeranya ko umukazana we ari isheja, amusaba ko yabiha umugisha. Numvishe ntakomeza kuba ikigwari, mpitamo kuvuga ukuri kuri ku mutima wanjye. Sinari nzi icyo biramarira, gusa nanze gukomeza kuba umubeshyi, nkabwiza ukuri Irakiza, akamenya uko amarangamutima yanjye yiyumva atazatungurwa. Nuko ndamubwira nti, isheja arankunda kandi nanjye ndamukunda.